Yes, reka mbashimire cyane mwe mwese mudukurikirana kuri YouTube channel yacu ni Ibyamare TV. Nshimire buri muntu wese wakoze subscribe. Uyu ni umwanya mwiza wo kureba aho ngaho hasi hari buto y'umutuku ku bantu batakoze subscribe. Ubundi yo buto y'umutuku ukayikandaho ugakana no kunzogera byegeranye ubundi bikazajya bigufasha kubona amakuru yacu uri mu bambere. Nkwibutse yuko rero tukugeza amakuru y'imyidagaduro, amakuru y'ibyamamare abagezweho yaba hano mu Rwanda ndetse no hanze ya. Kuri ubu rero nkuru nakubwira cyangwa se inkuru ngufitiye ni inkuru iri kuvugwa ku mudamu. No mudamu w'abana babiri uyu nguyu nta wundi yitwa Mbabazi Shadia cyangwa se mwana wamenye ku izina rya Shadibu. Shadibu ku munsi w'ejo tariki ya 20 nibwo yizizaga isabukuru y'imyaka ni imyaka ntari buvuge kuko ni imyaka abantu benshi bagiyeho impaka. Bamwe baravuga ngo ni imyaka 36, abandi bakavuga ngo ni imyaka 30, ariko kuri we ntabwo ajya avuga imyaka yizihiza. Yaba umwaka ushize ntabwo yigeze atangaza imyaka yizihije, ndetse n'uyu mwaka abantu benshi bamubajije ndetse nanjye ndi mu bamubajije ndi kumubaza ni se Shadibu, ubwo namwifurizaga isabukuru nziza ndi kumubaza ni Shadibu wujuje imyaka ingahe, ariko yanze kugira icyo antangariza arambwira ati nakuze nashaje nk'umumama ufite abana babiri ariko imyaka yo ntumbaze. Ntabwo ajya akunda kuyivuga, rero icyo ni ikintu asangiye n'abakobwa benshi murabizi urya ngo kuvuga imyaka biba ari danje, ariko hari abantu bamwe ejo nabonye bari kuvuga yuko yujije imyaka 36, ariko ntago nabihagararaho ngo mbyemeze kuko nawe ubwe ntago yemeza ngo avuge ngo afite imyaka inga. Ntabwo ajya akunda kubivuga cyane. Shadibu rero ni umwe mu bantu bazwi cyane hano muri showbiz ya hano mu Rwanda, ni umwe mu bantu bakurikirwa cyane ku mbuga nkoranyambaga, ni umwe mu bakobwa cyangwa se abadamu bazwiho gutigisa imbuga nkoranyambaga by'umwihariko kuri Instagram. Uyu mukobwa niho azwi cyane cyangwa se uyu mudamu niho azwi cyane. Ejo rero abantu batandukanye ibyamamare inshuti ze bose bagiye bamwifuriza isabukuru nziza y'amavuko, ariko nyine ntabwo yigeze akora ibirori nk'ibyo yari asanzwe akora. Ubundi yajyaga yizihiza isabukuru ye y'amavuko ugasanga yakoze ibirori iwe mu rugo, yatumiye inshuti ze, ariko ejo nyine namwe murabizi ibihe turimo nta kuntu yari kubikora. Ndetse hari n'ikindi gikorwa akunze gukora ari nacyo ngiye kubabwira muri aka kanya. Iyo uyu mukobwa cyangwa se uyu mudamu yagize aniveriseri cyangwa se ari mu gihe cyo kwizihiza isabukuru ye y'amavuko, ni ibintu yihaye, ni intego yihaye, agomba gusangira n'abantu bababaye cyangwa se abantu badafite icyo kurya. Mu minsi ishize rero yajyaga akoresha isabukuru ye y'amavuko ugasanga yatumiye cyangwa se yagiye gusura abana baba ku muhanda akabasangiza ibyo kurya, harimo amafanta, ibiryo, umuceri, nyine ibiryo nyine umuntu ashobora guhita arya ako kanya kamera neza. Kuri iyi nshuro rero Shadibu ntabwo yagiye mu muhanda, ntabwo yagiye gushaka aba bana yari asanzwe afasha, ahubwo kuri ubu ngubu Mbabazi Shadia umaze kuba icyamamare ku mbuga nkoranyambaga mu Rwanda, yahisemo gusangira n'abaturanyi be bagizweho ingaruka n'ingamba zo guhashya icyorezo cya coronavirus mu rwego rwo kwizihiza isabukuru ye y'amavuko. Ubusanzwe nk'uko nabikubwiye, Shadibu iyo yizihizaga isabukuru ye y'amavuko yasangiraga n'abatishoboye, by'umwihariko akunda gusangira n'abana bo ku muhanda nk'uko nari nabikubwiye. Kuri uyu rero wa 20 Mata 2020, umunsi yizihiza isabukuru y'amavuko, Shadibu yahisemo gusangira n'abaturanyi be bagizweho ingaruka n'iki cyorezo cya coronavirus. Urabizi yuko muri iyi minsi abantu benshi bari mu rugo, abari bafite akazi karahagaze, baryaga ari uko bavuye ku kazi, ubu ngubu inzara ibamereye nabi, uretse yuko wenda bagira neza bari kugenda babagoboka ndetse na leta ikagenda ibashyiriramo ibishyimbo, umuceri uko ibishoboye. Shadibu rero nawe utuye Kibagabaga mu karere ka Gasabo akaba yageneye abaturanyi be ibyo kurya birimo umuceri, akawunga, ibishyimbo, isukari, amavuta n'ibindi bintu nyine nkenerwa umuntu ashobora kwifashisha muri ibi bihe kugira ngo abashe kuba yakwita ku gifu. Shadibu rero urumva ni igikorwa cyiza yakoze ndetse n'igikorwa abantu benshi bamushimiye. Ahangaha rero Shadibu yavuze ko iyi nshuro yahisemo kwifatanya n'abaturanyi be mu kwizihiza imyaka ishize abonye izuba.
imyaka ishize abonye izuba yavuze ati nukuri kw'Imana nukuri kwa Yesu wallahi alhamdulillah irwose ndashima Imana yuko nange hari icyo mfite reka nsangire n'abavandimwe abaturanyi banje duturanye kibagabaga ariko se kibagabaga burara bakene benshi bahara kibagabaga nje babona hari abantu bibameze neza ariko na abaturanyi bo yababonye abatari bafite icyo kurya yakibahaye kabisa. Shadi Brere yagize ati kenshi iyo nizizi isabukuru y'amavuko nkunda gusangira n'abatishoboye by'umwihariko abana bo ku muhanda. Kuri iyi nshuro nahisemo gusangira n'abaturanyi banjye bagizweho ingaruka n'ingamba zafashwe mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya corona virus. Icyorezo cya corona virus rero ni icyorezo cyugarije isi no mu Rwanda natwe rero tukaba twa aragizweho nizo ngaruka. Shadibu ni umugore uri mu bakurikirwa cyane ku mbuga nkoranyambaga. Ibi ngibi rero nibyo bimuha kuba umustari. Hari abantu bibaza ngese Shadibu ni umustari gute? Shadibu azwi muki? Shadibu ni ukwirirwa akaraga ikibuno gusa ariko wapi Shadibu buriya mu minsi ishize sinzi niba mwarabibonye yari ari mu bantu bari bari kwamamariza ikigo cya Rwanda Form gicuruza ibiryamirwa nka matera urumva rero akaza bagafite urumva akaza bayakabonye n'amafaranga bayaya yabonye ni nayo mpamvu navuga ati mu byo nabonye reka nkuremo icya 10 nsangire n'abadafite cyangwa se nabashonje muri ibi bihe. Shadibu rero muri Tour du Rwanda mwaramubonye yari ari kumwe na Jay Polly aho yakozemo akazi ndetse uyu mudamu cyangwa se uyu mugore uretse kugaragara ku mbuga nkoranyambaga gusa akunze no kugaragara mu mavideo cyangwa se mu mashusho y'indirimbo z'abahanzi. Aho ngaho rero impamvu nkubwiye bimwe mu byo Shadibu akora nuko hari abantu bamwe nabonye bari kwibaza cyangwa se bari kuvuga ngo aya mafaranga ngo Shadibu ngo aya kurahenga ibiki ntugashaye kumenya business yundi buri wese ayakura ntumva bitakureba ahubwo icyo wagakwiye kureba ni igikorwa yakoze iki ni igikorwa twagakwiye kumushimira ahubwo ntago ari igikorwa twagakwiye kujya hariya ngo tumunenge ngo se ngo twibaze ngo se ngo ayo mafaranga ngo Shadibu ngo bagiye gufashisha abantu ngo n'amafaranga bayakwiye aho yayakuye hose biramureba ibyo niwe bireba ibyo niwe bireba icya mbere nuko yakoze igikorwa nk'iki ngiki. Shadibu rero ni umwe mu bantu bakeya navuga baba star abantu b'ibyamamare babashije gukora igikorwa nk'iki ngiki. Ejo bundi mu minsi ishize twabonye igisonga cya Nyampinga w'u Rwanda muri 2020 uwo nguwo ni Denise nawe yagiye gufasha abantu bababaye abantu badafite icyo kurya muri ibi bihe nawe abantu barabimushimiye cyane ariko ikintu none abantu bari kugarukaho cyane ngo ni kuki bajya gutanga imfashanyo ugasanga bari kwifotoza. Sinzi niba nawe uduteza amatwi muri aka kanya cyangwa se urimo uradukurikirana niba nawe icyo kibazo ukibazaho ngo ni kuki umuntu ajya gutanga ibiryo akifotoza. Kwifotoza ikibazo kirimo ni ikihe? Niba umuntu afite ibyo atanga akifotoza ikibazo ni ikihe? Ikibazo ni ukwifotoza cyangwa ikibazo ni uko ashobora gukemurira abantu bafite ikibazo akabakemurira ikibazo. Rero nabonye ibyo bintu abantu benshi babyibazaho ku mafoto twashyize ku mbuga nkoranyambaga zacu abantu bavuga bati ni ukubera iki Shadibu yagiye gutanga ibiryo agatwara kamera. Gutwara kamera ikibazo kirimo ni iki? Yaragiye gufasha kandi ba yaragiye gufasha akeneye n'urwibutso kugira ngo nawe amafoto byibuze nawe mu minsi iri imbere ajya yareba avuga ati wow cya gihe ibihe byari bimeze nabi nanjye harabonagaburiye nge rero ku bwanjye ndumva namushima ahubwo nkagaya abantu baba bashaka kwinjira mu buzima bw'umuntu. Buriya buri wese agira uko atwara ibintu bye wowe ushobora kuba udakunda iyo kamera iyo ugiye gufasha ariko hari abayikunda. Arabayikunda. Shadibu rero ni umustari ni icyamamare kuba yagenda rero akavuga ati njyewe ngiye gufasha abantu reka nitwaze kamera babashe gufotora cyangwa se gukamera igikorwa ndimo ndumva nta birenze. Shadibu rero reka tumushimire tuvuge yuko iki gikorwa
yakoze ku bwanje ni igikorwa cyiza cyane ahubwo tuburamutse tubonye nabandi bastari cyangwa se nibindi byamamare bikora igikorwa nk'iki ngiki n'ukuri imana yazabiduhembera cyangwa se na yazabibahembera yazabibahembera kuko turi mu bihe bitoroshye hari abantu benshi bari bafite akazi karahagaze hari abantu benshi baryaga ari uko bavuye ku kazi ariko ubu ngubu ntabwo bakibasha kubona ibyo kurya niyo mpamvu rero nawe niba ufite icyo wagaburira umuntu ushonje umuturanyi inshuti yawe uwo muziranye uzi yuko muri ibi bihameze nabi nawe ubishatse wamuhamagara yaba no kuri mobile money burya niyo wamwereza 2 cyangwa se 1000 ashobora kuguramo kakawunga cyangwa se umuceri nawe akabaho neza iminsi ikicuma nta wamenya dore bongeye iminsi 11 ubu ngobo tuzageza turi muri karantine kugeza tariki 30 mata 2020 urumva rero haracyari iminsi rero urumva abafite inzara ni benshi niba ari uwo muturanye ebantu ushatse wamureba nawe ukabasha kumuha kugafuka gakoma cyangwa se ukamuha kumuceri niyo wanamuganiriza nubwo wenda kujya mu ngo z'abandi ubu ngubu bitemewe ariko ushobora no kumuhamagara ugafata telefone ukamubwira ati ihangane ariko ndabizi ubundi aba ntago wabura icyo usangira n'umuvandimwe reka nshimire rero abantu mwese mukomeje kudukurikirana kuri YouTube channel yacu ni Ibyamamare TV inkuru twatugufite rero ni inkuru ya Shadi Boom babazi Shadia ni umudamu w'abana babiri yatandukanye n'umugabo kuko ubu ngubu ntago bakibana Shadi aribana ndetse abana mperuka babana na papa w'abana ani uwo bita Medisare nawe muramuzi numwe mu bagabo bazwi cyane hano mu Rwanda mu bijyanye no gutunganya amashusho y'indirimbo ubu ngubu rero bose nago bakibana umwe asigaye aba ukwereka tubashimire rero mwese mukomeza kudukurikirana kuri YouTube channel yacu ni Ibyamamare TV niba rero nawe utarakora subscribe yano mwanya mwiza cyane wo kureba aho ngaho hasi hari buto y'umutuku yanditseho subscribe n'uyikanda aho gakana rukunzo gira byegeranye ndizera neza ntashidikanya yuko amakuru yacu azajya akugeraho uri mu bambere niba ari igitekerezo ufite ushobora kwandikaho ngaho muri comment section ukaduha igitekerezo ugashima cyangwa se ukanenga ushobora gukora like ndetse na share uyikoze byadushimisha kugira ngo ukomeze udutere courage cyangwa se ibyo tubagezaho bikomeze bigere no kubandi benshi kamba shimire cyane rero amakuru yacu nakagaruka ciao ciao